Rwanda rwa mama na mabuja, impundu ntanduru, ibitera bituze, nkeza umwami utamwaye, Kanama niyanamira uwabaye aha mama, wankunze adateze namba, nzakubera imbata nkumenyere imbabazi, uri ngendi wowe, wankunze nzubara sinabara uwo uri we, ngukunda birebire. Jeannette Sano insumbira isi, isabukuru nziza nzira y'umuneza, wangize umugabo unkiza umugayo, uganze ngukunda birebire. Umfite wese mpumetse ndakumva, iyo ungenda ungendamo, uri imvano y'uru rukundo, uru rukundo rukumbi nkunda, uramagana yose. Nzagukunda nkomeze, wangize umugabo unkiza umugayo, uri umugambi nyawo, uri umugamba ndanyuzwe. Vuka ingoma zikuvugirwe, uru Rwanda mu rundi, ndagukunda nzabikuba, kabyara umbyarire, ndagukunda Jeannette. Iyo uteye ku nkunda ndakuba nkikiriza, nyizihirira umugore ndi umugabo, ramira bose uri isoko navomye neza, uri isomo niga nsubira, uri uburyohehe no kwifuza, uri ifeza vuka umara ibihumbi, nzakwizihira. Ijoro ryakeye ryaraye rikunze ryibaruka intwari, umukuru mu baterambabazi, inyambi igwije ibitako, umutako wo mu batware, uw'amaboko y'uruyeye, uwo neretse amabega, undindiye Nyarushara, inyonga mu bandi bari. Mugore rukumbi kandi rukundo, imyaka wujuje si ubusa, impuhwe kuri wowe ziba igisagirane no kugera na vuba, ubwo rwa Gasabo n'indi miryango y'Abasindi n'Abasinga izaterana bakakuvugiriza impundu. Kuvuka kwawe niko kuzuka kwanjye, buri mpamba nitwaza buri rugendo, nkwifurije kuramba imyaka magana, kazarambagira ingoro nzakubakamo, uri isoko ifutse y'amazi y'urubogobogo, kuva nasoma gusamara biheruka burya, kuza ku isi kwawe ni iremwa rikomeye ry'ibyishimo muri njye. Isabukuru nziza mugore nkunda, uri ibanga abandi bahishwe, uru ruhisho rwandema yandemeye, uri ikibaya cyuzuye ibineza neza, gukunda uri umwe imbere no mu nda, agatsindo navuka uri umwe, nanjye gukunda by'ikinege. Warakuze kuba ibyiciro byose, wamara kuba umukobwa, amabere akwiriye igituza ugahitamo gushima njye, nanyuzwe na burya. Uzandyame iruhande, mpore ngusiga ibisigo, mpore ngusetsa, kuko uri ngendi wowe, nitwe twenyine. Ndagukunda mugore mwiza, isabukuru nziza kuri we mama w'abana banjye, tuyishime Jeannette, umukuru mu baterambabazi.